n'uwo mutipe mukunda atari umuntu mbona nzicuza kuba narabyariye nayibyara kubera ko muri za sante mentale hari abantu ubwira ngo gindera bakavuga ngo ngize umusazi hari abantu ubwira ngo ujya kwa muganga ushaka umusante mentale tungize umusazi oya ntabwo uri umusazi ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe uragenda ukaganiriza umuganga akagufasha biroroshye bigashyiraho kugira bizagende bigere kuri ya ntera utakibigaruye Tunje tira basuhuje tubaye kaze ndi tijara kabendera nyita tika big sister mama africa turi kuri more reacts media ni utarakora subscribe akakanya rwose wayikora kugira ngo uje bashakomeza kubana natwe umunsi kuwundi uyu munsi rero twegereye umwana w'umukobwa ngenda mwita umwana kuko ndamuruta nibinda mubabaze ninjye mvuga ngo wa mwana arabimbibwira akavuga sundo umwana natekereza imyaka mfite nkahita mbona kuri we kuri jewe ari umwana right mbifurije amahoro y'Imana reka uyu munsi twongere tubanze twiragize Imana so babasha gusenga ego dusengere mana urakoze kuba turamukije uyu munsi kandi turakwiyeretse turuherekeze umunsi wose usigaye ubane natwe urakoze amen urakoze bite Vane ni byiza umeze neza yego ndaho nishimiye guhura nawe nanye live finally live uri muri mu marushanwa ya mise yego hashize ikera ni kera cyane so you are so beautiful thank you kandi wambaye neza Merci. Azavuga ni wambaye imyenda bijyanye na sama rwose turimo. Harashyushye ubu ngubu nuko ambara twenda tworoshye. Nago turi buje muri birebire dutangire duhere ku mateka n'ibindi ariko ibintu byo kuganiriza buryo umuntu wari we wese uri celebrate uri cyo nakwita kiyo cya jami ugaragara biba ari byinshi ndetse natugira inama ariko ngiye nyamukuri cyatumye mushakisha nuko nzi ko ari project nyinshi afite kandi ashobora kuba yasangiza abanyarwanda zikaba zabagirira akamaro nabwe zikamugirira akamaro ikintu cya mbere urasa neza uyisize neza wanyemereye kunyigisha Ego nange mbyize vuba ntago nari mbizi cyane narabikundaga ariko ntabizi cyane ako nabimenye nahise mbikunda iyo utangiye kubimenya tubikunda kurushaho nzakwigisha we none umwanya ibanga ryo kubimenya ibanga ryo kubikora ibanga ryo kubikunda ni irihe kuko burya hari abaturi babenshi bakunda nyine kwimakia iyo umuntu imakia basa neza nyine makeup yakoze makeup namaze n'iminsi mbona kuri TikTok kuri Instagram yawe ari byo ukunda gukaragaza cyane ndavuga ni wow iki kintu hari umuntu bagihuje ndaza kumukubwira mukanye kubera iki wabikunze nabikunze kubera ko sinzi menye ari ibintu bimba mu maraso kuva kera nkiri umwana nabonaga ba mama bisiga batante banje nakuriye muri family y'abakobwa n'abagore benshi kandi bakunda kwiyitaho cyane ngira ngo niyo mpamvu nange nakuze mbikunda gusa ntago nari mbizi cyane none aho hazi aba makeup artists umuntu akagira ubunebwe byikorera cyangwa se kubyiga ako naje gusanga ari ibintu nkeneye nanjye kwiga nza kubimenya kubera kugenda mbikora cyane no kubitegereza babikora nanjye nza kubimenya gutyo nanabikunda kurushaho Wow, ikindi kandi cya kabiri nuko winjiye mu mwuga wacu w'itangazamakuru ariko nanone tutaye twagira kuri ufite ijwi ryiza. Urabona biri kuza urabikunze byifashe gute mu ruhando rw'itangazamakuru aho ukorera. Merci beaucoup. Mu itangazamakuru nibyo nize nubwo atari byo nasorejeho ariko narabyize nibyo nahereyeho nari narize mass communication hanyuma naranabikundaga rero ukuntu byaje ni nka kwa kundi tu umuntu yitora akavuga ngo si wundi wagerageza nagiye ahantu muri interview kuri City Radio njya muri interview isanzwe nk'uko bagutumiye nyine bantumiye barambwiye ati se kufite ijwi ryiza wazibereye umunyamakuru waza to join in babivuze muri blog ariko nanjye ndavuga se wa mugani why not nuko nahise njyamo ndavuga ati ya proposal yanyu nibigihari nta kibazo ngiye naza nkakora ngiye akazi kose ndagakora nta kibazo mpa kwanga shoboye akazi kose aragakora ariko rero ni wa mugani ukibaza umuntu ushobora kubyuka akicara umunsi wa mbere wa kabiri wa gatatu turaza kugaruka kuri project za Miss Vanessa nyuma nta nubwo twatangiye tuvuga amazina ariko nziko azwi ngira ngo wenda akakanya turimo yabibwira
Nitwa Vanessa Raisa Wase. Abenshi bakunda kunyita Miss Vanessa nubwo ntamubaye. Ariko buri gisonga nacyo burya ari Miss. Nyine Miss ya title iba ari nk'ambassade, a title iba ari nk'ambassadelle igumaho. Igumaho na nyuma y'imyaka abandi bakanyita Her Majesty mbese ariko amazina yanjye ni Vanessa Raisa Wase. Wase Vanessa Raisa. Ubundi wa mugani kuki kuri social media zakoresha Her Majesty? Her Majesty ubundi bakunze kubi ni title baha umwamikazi. Buriya na yaba umugabo yaba umugore bavuga Her Majesty. Na nubwo bavuga His Majesty bavuga Her Majesty. Rero na nkunda kwibyinira nkiyaturiraho ibintu byiza. Kuvuga Her Majesty rero kwita Her Majesty yari uburyo bwo kwita Queen. Wow, that's good. N'ubundi uri Queen. Abantu bari mu abanyarwandakazi iyo wagize amahirwe yo kugenda mu bihugu byinshi bitandukanye, abanyarwandakazi n'abantu bakunda kugira ibanga cyane ku bintu byabo, ugasanga ubuzima bwabo bakunda kubigira cyane personal. Aho hazi imbuga nkoranyambaga nyine urabona ko ibintu byabaye open ku mbuga nkoranyambaga, ariko still kugira ngo uzajye kumenya ikintu cy'umuntu runaka cyane cyane umunyarwanda kiba kigoye. Iyo bigeze muri relationship bikaba ibindi, ariko wowe nka Vanessa relationship yawe igira open kubera iki? Njye nyigira open kubera ko ngiye ndi muri relationship ndayubaha cyane n'umuntu tuba turi kumwe ndamwubaha, kandi mba ndi genuine, mba ngiyewe feelings zanjye ntabwo ndi umuntu ukunda kuzihisha, mba ndi proud y'umuntu turi kumwe, mba ndi proud ya relationship yanjye, mba numva nta mpamvu zo kubihisha. Kuko nubundi amaherezo iyo uri umuntu uzwi ibintu finally bijya hanze. Aho kugira rero abenshi ngiye nkunda kuba ndi kumwe nabo bakavuga ngo bigatangira bavuga se kuki utajya umpostinga, kuki utajya umvuga, na you're not proud of me. Noneho nkabona n'ubundi nta mpamvu zo kubihisha, nta mpamvu zo kumuhisha. Sinamwibye sina. Ese ubundi bwubaye warabwibye? Ndavuga ati reka mbishyire hanze, n'ubundi ni ibintu bibaho, abantu bose baba muri bagira aba boyfriends, bagira aba girlfriends. Impamvu nari mbivuze gutyo no kusanga narivuze ngo abanyarwandakazi bakunda guhisha ibintu byabo kubera ko babona umuntu ushyira open relationship bamwita ikirara. Hari aho bihuriye? Ntaho bihuriye, kubera ko ugiye mu buzima bwa buri mukobwa wese cyane cyane ugeze ku myaka yanjye ntavuze itari mikeya. usanga n'ubundi yaragize aba boyfriends. Usanga nta mukobwa ugera imyaka yanjye ataragira boyfriend. Ugasanga nge bangaye nka babiri bagiye mu itangazamakuru cyangwa nka batatu, babiri nibo bagiye mu bari official. Ugasanga abantu babigize ibintu bitangaje, kandi ugasanga umuntu urimo kubigaya cyangwa se uri kubiseka ni wa wundi wanagize aba boyfriends 10 cyangwa batatu. Kuko bihishe batazwi. Akumva ko wewe wabishyize hanze ari iki, hari ikosa wakoze. Kandi ni ibintu bisanzwe, abantu bose bagira aba boyfriends. Ntabwo ari ngombwa ko muri kumwe mukomezanya. Hari igihe bidakunda, mu gukura kwawe ugasanga wenda hari ibyo mudahuje, ugasanga future yawe nawe ntirimo, ukagenda uhindura. Ariko it's very normal, ni ibintu bisanzwe. Ubundi hari uhindura bishaka? Ntabwo nibaza ko njye ku giti cyanjye ntabwo njye mbahindura mbishaka, kereka ubundi haba hajemo ikibazo hahandi uvuga ati iyi relationship ntiyakomeza, uyu muntu ntitwakomezanya kubera impamvu runaka cyangwa kubera ko twapfuye ibi n'ibi. Ugasanga n'ubundi ntabwo uri umuntu basanzwe batereta ufite boyfriend. Utamufite rero ugasanga bahise baba benshi, ufite options. Njye ntacyo biba bintwaye kuvuga ngo uyu turatandukanye, reka mpite nifatire. Hari ukubwira ngo ujye ubanza uvure cya gikomere? Akenshi rero njye muri relationships zanjye ntago ma breakup yanjye, ntago gutandukana kwanjye n'abantu byigeze bintera nk'igikomere cyane ngo bibe ibintu byambaje cyane, kuko akenshi turatandukana ku bwumvikane, tugatandukana neza abantu bakuru, tugakomeza tukaba n'inshuti tukavugana. Ntago ndatandukana n'umuntu ku buryo numva mpise nanga abandi, ku buryo numva mpise mbivamo mbizinuko, ntago birambaho.
gusa binambayeho cyo giye nakiha ndu umuntu uri open hearted ngiye mfite umusitimu mufunguye urakira mbese cyane cyane ibintu byiza urukundo company nyine ku inshuti kuburi kumwe n'aba ndu umuntu wakiye mfite umutima ukunda wa societe nyarwanda twibwe dukunda kubifata muri côté negative ugasanga umuntu nkawe turimo turamuhamazina menshi atandukanye cyane ntago bikwa affecting ngo biguce intege ubone nawe wakwifungirana mu cyumba nk'abandi bakobwa hari gihe nkiri muto yabyanye affectinze tukiva muri Miss Rwanda biranye affectinga cyane ndavuga se ibi bintu ubundi nabigiriye miki kinakora kugira ngo nongere mbese nibagira Vanessa nyine nibagira mbe Vanessa simbe Miss Vanessa bivuga cyane ariko byari giye gitoya uri surrounded uri entouré n'abantu bagukunda bari positive biragufasha guhita bitahongera ukagarura morale ngiye buri ya famille yange yaramfashije inshuti zanjye zaramfashije bakamba hafi bakanyumvise mbese kwa benshi baranibaze bona mu binyamakuru buri munsi hari gihe kigeze kuba kitakorohengira ngo cyane cyane binyamakuru bya buri munsi buri wese yaribazaga cyangwa agatekereza nk'umuntu wese ufite gutekereza akavuga se nk'uyu muntu ababyeyi umuryango famille arimo iri kubyakira gute icyiza nuko famille yange na abantu bakomprena na abantu bize na abantu b'abasirimu barabyumva na abantu bahuri imbere ya televiziyo ama movies baba bari mutuzi bahura na abantu batandukanye barabyumva ntago ari abantu bashobora guhita bavuga ati banjajenga barabyumva bara niyo mpamvu mvuga bambaye hafi cyane biramfasha ni ba bantu banyumvishaga ngo it's normal na president w'igihugu intwari twemera twese nta baramuvuga bamuvuga nabi bamuhimba ibintu na Yesu umwana w'Imana baramubana n'ubu baracyafite abahaters anagarutse ahubwo abakristo nibo bamwicira buriya se nta ku isi nuko bimeze yumenyekanye ntago babura kuko uyuvuze ngo uyumenyekanye hari igihe wigeze kwicuza kumenyekana kwawe ibyo bintu bikimbaho biri abamvuze mbere nta nyitangiye kubona côté négatif ya yo kumenyekana natangiye kubyicuzaho ariko like I said famille yaramfashije cyane bita numva abese wa mugani ubuninge cyamamara kirenze ibindi byose bavuze nabi nabari hana baravuga bakabinyuzemo mwabinyuzemo wo urabizi niba if people like you baba legends batara giving up who am I to give up sasa courage kabisa nako bigomba kugenda turi kumwe na Miss Vanessa yawe kwitwa Uwase Vanessa Raisa niyo mazina ye ni igisonga cya Miss Rwanda muri 2015 akaba rero afite byinshi aza kutuganiriza uyu munsi tukiri kuri rya banga naganiriyeho twavuze cyane hari umukobwa ubyara akabyara atarashaka akabyarira mu rugo nge ntanubwo kenshi nkunda kuvuga ngo par accident umwana ni umugisha si ngita accident undi nawe ugasanga barimo baramukwena ariko wakuyemo inda ntibamukwene kuko bitamenyekanye buriya wowe biramutse bikubayeho wahita meke bimbayeho bakagira umutipe umukunda no gutera inda nkabyarira mu rugo akagutera inda wafata iki cyemezo kwemera kuyibyara bakakuseka cyangwa kuyikuramo bikaba private okay njyewe na decise kuvuga ngo njye nakunze uwo mwana nkavuga ngo nubundi binari nabipanze nashakaga ndashaka umwana n'uwo mutipe mukunda atari umuntu mbona nzicuza kuba narabyariye nayibyara kubera ko none se ubundi bintu bavuga ngo wabyariye mu rugo ngo bakaguseka ngo wabyaye utarakora ubukwe kushobora gukora ubukwe na bwiza ndetse ukabura urubyaro ukabura umwana ukaba wanamara niyo myaka na 30 muri mariage nta mu rugo nta mwana ufite ugasanga binishe mariage ya ura divorce ukarutwa na wa wundi nyamara wabyariye mu rugo nge rero bimbayeho nkabona n'umuntu nkunda nkabona n'undi byari nta kibazo biri muri plans zanjye na mubyara gusa igiye mbona ntaraba ready igiye mbona umuntu dukundana atari ready nawe
bizanya affecta ndagerageza nkirinda mu buryo bwose bushoboka nkakoresha ntago ndabatayari nkakoresha uburyo bwose nange ntazatwita akaruri kunse turi yaranja nyine bigacaho akenshi yo ngose kiganira nkunda kugira abana b'abakobwa nyamuneka kubyara utabiteganyije nicyo kintu cy'ambere kikwafecta kurusha kugira wa mwana banze bishyire muri plan ushobora kuba ufite umugabo ushobora kuba nta ufite ariko ubishyize muri plan uvuga ngo igihe cyo kumubyara kirageze kugira ngo turusheho kwamagana no kujugunyira kure inda ziterwa abana inda zitateguwe inda zitateganyijwe ibyo byose bituma abana b'abakobwa vision yabo dreams zabo zangirika kuberako abagiye kujya mu yindi plan yindi atigeze ateganya tugaruke rero kuri gahunda yawe ya makeup nubwo bose bishobora kuba biri behind cyangwa ari ibanga ariko nge ndifuza yuko abadukurikiye babimenye bakamya ko hari icyo uri gukora buryere gumukobwa muzima ufite ubwenge n'ukora Yugize imana ukabona opportunities urazikoresha baravuganya urambwira utindana niwe so ndinara twari tunafitanye gahunda ndayica kubera utindana niwe nase nkubwira na urabizi urakora cyane kuri gahunda ya makeup rero biracyasa nk'ibiri mu gaseke gapfundikiye ariko nzagapfundura vuba gusa ni projet nziza ndimo kandi zashimisha abantu b'abadamu n'abakobwa n'abantu bose bakunda makeup muri rusange ntabwo bizagira n'imisatsi ndabunusutse neza bagusutse neza merci imisatsi yo ntago ntagirazamo ahubwo bizagera n'ibindi bintu bijyanye n'ubwiza bijyanye no kwitaho Wow, that's good. Tukiri kuri bya bindi ngo umukobwa w'umunyarwandakazi agomba kuba hagaze gutya. Hari ibinyumvire iri ku bakobwa b'abanyarwandakazi. Cyane cyane no bikagera ku urabona muri Afrika cyangwa mu Rwanda dukunda kujajinga abantu dukurikije uko ahagaze, uko avuka cyane cyane idini n'amadini babarizwamo. Hari ibikoro ukavuga uti ngo asiramu kazi bameze gutya ugasanga ngo uyu mwana uko akana ka ngo cyameze gutya urya no muri ADEPR ugasanga bagende bahuza amadini n'umuco w'umuntu kandi ibintu bitari bikwiye kuri ngewe niko mbibona iyo ngarutse kuri wowe rero nkabona Vanessa turabizi ko umukobwa yambara amahereni akambara isaha akambara ari kwambara hereni kuzuru ibintu bigaragarira abanyarwanda kazi gakeya no ntuka ufite na tatuwaje societe nyarwanda ugendamo muri abantu bari twakwita kuba respected bagufata bate abantu uburiya abantu bari respected abantu biyubashye baba bari na educated ntabwo wabona buri umuntu wiyubashye utari educated rero umuntu uri educated iyo akubonye ntabwo ikintu cya mbere akujudging aho ari appearance yawe uko witwaye n'ibintu wambaye cyangwa se ibintu bikuri ku mubiri nibaza ntaho bihurira na ego ushobora kwambara ukuntu kutibibashye ariko nka choices umuntu aba yarakoze ku mubiri we nibaza ntago bijye bintera ikibazo iyo ngiye mu bantu nyine nk'abo ngabo bibibashye bari respected kuko mba nzi ko bo bari bufakasinge kuri content ndimo kuwo ndiwe imbere uko kinyabupfura wenda naberetse respect nabahaye icyuba mbese nibyo bafokasinga aho kurusha wenda kureba ngo uyu mukobwa afite tatuwaje uyu mukobwa apfumuye izuru kuko hari n'abayobozi ingenzi bafite za tatuwaje hano mu Rwanda rwose barahari ariko nyine babazi coverinze donc ni choices z'umuntu ku mubiri n'uwawe nyine ni choice yawe ni nko kuvuga ngo wogosha umusatsi cyangwa se wakuyeho ubwanwa cyangwa wawuteretse wabaye mwinshi ni choice y'umubiri nibaza umuntu atagakwiye kujaji ngo ndi bitewe n'ukuntu n'ikintu kimuri ku mubiri cyangwa se n'amahitamo y'umubiri we burya rero iyo umuntu ari kiri mu rugo ari umukobwa hari ibintu byinshi bimutekerezwaho n'iki ariko cyane cyane ikintu kiba kigaragarira sosiyete hano hanze ese uri yazashaka rya iyo pressure ari ufite iyo pression ndayifite tija ndayifite noneho nyifite guhera nyiri no muri ya myaka tukiva muri Miss Rwanda babona udatinze umuntu mugatandukana bati hanyuma urabona uzabona umugabo ryari uzahora muri ibyo byo gutandukana n'abantu ariko iyo pression ngiye usibye ko nyirambiwe yego ariko ntago nyafectinga cyane ngo mbe kuko niba hari ikintu nanga ni uguhubuka
kandi mu Rwanda icyo kintu kirahari iyo nyo kubaza ntago ishobora kwafectinga kuburyo wageraho ushakana n'umuntu utari tayari utari ukavuga uti ah reka mbikoreva banava kuko ari umuntu turi kudatinga muri relationship yanjye ishize uwari fiance wanjye ufite twari dutangiye ibintu twabyihutishije kubera peer pressure nyine kubera iyo pressure y'abantu ti ehe uramubonye ufite amafaranga uri tayari umeze gute nakwambika impeta mbese ku buryo nanjye nageze aho numva koko ari byo ko ndimo gutinda mu nzira utindagumiwe baribaza iki famiye abantu bo hanze aba you know abafana rubanda ibyo bintu rero biranye affecta tusha kwihutisha ibintu ariko buri ibintu biba for a reason buri ya bintu bya corona yego byaratwafectinze twese ariko byaranamfashije iyo itabihari nari kuba narakoze ubukwe kandi kuri njyewe yari the wrong person nago yari umuntu twari kuzahuza rero maranye almost imyaka ibiri ariko ntago nyuma hari ikintu ibintu biba wabitekerezaho ugahita ubona impamvu byabaye ukabona impamvu bitakunze ukavuga ati buriya Imana yari ibizi rero ibintu byo guhubuka bino abakobwa tukunda kugira cyane hano birahari cyane ikintu cya peer pressure kumva ngo abakuzine bawe uruta barongowe bose inshuti zawe bazamura wambarira abandi ugahora wambarira abandi ugeraho ugasanga nuwo muri kumwe ntihandi mumaranye amezi abiri useruka mujya muri mariage nyuma y'umwaka uri mu rugo mura divorce rero niba ari ikintu cya mbere ntinya ni divorce ndashaka kuzakura ubukwe n'umuntu nzi neza na wanzi nzi defoze zose ku buryo atazantungura nanjye ku buryo ntazamutungura umuntu mbese umwe mvuga tuyu niwe wanjye tuzihanganira kuko wa mugani utari wanarugeramo yego nubwo gose ingo zibamo ibintu byinshi ubundi uramutse urugezemo wa mugani kutinya divorce nk'uko bivuze ubona icyagutandukanya cyagukura mu rugo rwawe ari iki ikintu cyankura mu rugo niyo mpamvu ndi kuvuga na njyewe nkunda kumenya umuntu first nkamumenya tukamara igihe muzi ku buryo na za defoze nta na za ngeso ze zimwe nta kwihanganira mba nzize ikintu rero cyatuma mva mu rugo ku buryo mvuga ati ibi bintu byose ngiye ndabihagaritse ibintu na bese mariage barayikorera urabizi ibintu byo ni nka projet yose reka mpite njugunya muri pubere ubuse cyaba ari nk'iki ni nk'ingeso yaba yadukanye cyashya kandi nayo ntashobora kwihanganira iruta zazi ndizwe zose nihanganiye twe turi muri Yox Media turasa nk'abagenda basatira umusozo ariko akenshi dukunda kubaka sosiyete nyarwanda dukunda kubaka abajane dukunda kubaka urubyiruko turacyari mu kwezi kwa karindwi dore turi hafi aho buri wese agitekereza kuri Liberation Day buri wese akibaza ku butwari bw'abajana igihugu cyacu cyabohowe n'abasore abasore nibo bitanze bari urubyiruko ntabwo bari abasore ko bari urubyiruko nawe ngingira ngo imyaka y'urubyiruko narayirenze ariko namwe muracyari urubyiruko aho buri munyarwanda wese ategereje cyangwa atekereza ko yifuza urubyiruko nkamwe iyo turi muri ku kwezi rwo tugatekereza ko u Rwanda rwabohowe rukaba rusa neza buri wese akaba yifuza igihugu nk'iki ahita neza ashyira amaso ku rubyiruko dufite aka kanya aba jene turi kubona ubu tuzabonamo intwarira ejo n'ejo bundi reka nsubire kuri uyu mujene rero mwebwe muri rusange nk'urubyiruko ubona ari iki mwakagombye gukora kugira ngo dusigasire ibyo abandi bajene bageze nge ku gitsi cyanjye ko mbibona iby'abandi bajene ubu ntibakira abajene babaye abasaza ari kubyina bavamo rero ngewe ikintu numva na twashyiraho imbaraga cyane nk'urubyiruko nukureba ibyo bakoze tukabisigasira tukirinda n'amagambo y'abantu bagerageza kubirwanya bari behind kuko nta buriya ko igihugu ni nk'umuntu uko kutera imbere ni kubona abanzi benshi rero abo ngabo nibaza twakirinze kubumva ahubwo tugasigasira ibi ngibi kuko ndibaza imyaka iri imbere nk'icumi cyangwa makumyabiri iri imbere bazaba ari batwebwe abayobozi bazaba ari batwebwe rero kujya twicara tukatwembese tujye dutekereza kuri future
twirinde kujya kuzaya twicara nka nyuma y'imyaka 20 turi aba papa n'aba mama tukicuza tukaya tubwira abana bacu ngo muzi ukuntu Rwanda rwari rumeze turi abajene ngo byari bimeze neza iyo tutaza kumva babandi ubu twari kuba tugeze ahantu kure mbese twirinde kuzicuza muri future dusigasire ibyo byagezweho twirinde no kumva amagambo y'abahetazi batatwifuriza gutera imbere kuko abahetazi b'igihugu cyacu Vanessa iyo ugiye gusohoka utekereza iki ugiye gusohoka kuvuga uti ngiye gusohoka ngiye kwambara bitewe nda naho ugiye niki wumva kigutagomba kubura mu myambaro yawe kuko uracyari umujyambere mu kwambara no gutera imbere no byanze bikunza rukuna abakobwa bikunda nkuba kwinjira muri chambre yawe yasanga rwose ni propre n'utuntu twose ku murongo na buri kame kose na bazumbwira ngo ambo mwenda wasama hari abatabitekereza cyangwa bavyibuke ibwe ngo rero nk'igihe ugiye gusohoka avuga uti ngiye kuberwa uba wumva wambaye iki ubivuze neza ngo nambaye umwenda wasama ikintu ngiye buriya ntago mvuga ngo nda mbere yo kureba ahantu ngiye ngo nibyo mpitamo n'amabara n'ibiki ndabanza nge nkareba meteo nkareba kabisa ibiri kuri screen ya telefone yanjye ndabanza nkareba nka makinga sho ngo uyu munsi turirwa kuko weather yo mu Rwanda nubwo ubu ngubu turi mu mpeshi igihinduka ejo ndi mu karayikagwa ntakavura karayikagwa ejo bundi turi mu kwa gatandatu umuntu yasohokaga avuga ati sama yageze ukambara akantu koroshye imvura ikagukubita ngenda banza nkareba ku buryo nza kuvuga ati basi ni iyo mvura bateganye neza kugwa nitwaza agakoti ku ruhande ntaza guseba nicyo kintu mbanza kureba mbere yo guhitamo n'indi myendere yose mbere yo kureba naho ngiye wow that's good urakoze cyane Vanessa reka Moriax Media tugushimire aho kandi turakwifuriza ibyiza gusa igihe cyose uzadukenera turahari kugira ngo tubashe kumenyekanisha no kubwira abanyarwanda ibyo waba ufite gusa urumwe mu bakobwa bato ariko navuga ko ngewe nkanjye mukuru wanyu ndi proud y'ibyo ukora urakoze cyane Tija uritwara neza ariko tutari twasoza wigeze kuganira rimwe no mu byari byantekereje byatumye ngutekereza birimo ariko nari ngiye ntabivuzeho wigeze gutekereza ku kintu cyitwa depression bituma nanjye nkora na poste kuri Instagram maze wamugane kureba ikigano cyawe nsubira inyuma nanjye mita nisanga hari imyaka nize kugira depression sinabimenya ntawabimenye ntawambaye hafi ariko nanone imfura none z'abana bato bangana nkamwe biyahura zigakomeza kwiyongera societe yacu niyo itabasha kujera umuntu ufite depression cyangwa turabibona tukabyirengagiza ikiza ubu ngubu batangiye kumenyekana batangiye kubimenya ariko ngira ngo biba biterwa nuko byaterwaga n'ubumenyi buki abantu twari tuzi depression twari baki nange nayimenye nyuma nkuze ne n'umuntu akicara akumva hari ukuntu ameze arimo kwigunga arimo ntamenye impamvu ntamenye uko byamugendekeye none nabandi ukajya bumva na famiye ntimube hafi ntimufashe kubera kutamenya ngo bimeze gute ugasanga baravuga ati niba ari nk'umwana w'umuhungu bati buriya wabona asigaye nk'urumogi yarajunja asigaye yifungirana cyangwa ngo sinzi ugasanga hari ibintu byinshi biri hari misconception hari ibintu hari ukuntu bigaragara abandi noneho bigatuma na wa wundi atinya kubivuga ati ngiye hari igihe numva ameze gutya na gutya ariko gusa ubu ngubu byatangiye kumenyekana numva ngiye nashishikariza ahubwo abantu kubivuga cyane kugira bine bibe nomo nk'uko bavuga ati ngo narwaye gripe nk'uko bavuga ati maze iminsi umutwe umereye nabi kubivuga birafasha ntuzuwa ko ari nushora kubikubonaho akaba yatinya no kukubwira ngewe ejo ndanavuze nti nicaye mu rugo ndi kumwe n'abana n'umushyitsi ndavuga nari kuzi ko ngewe nigeze gusubiza amaso inyuma ngasanga naragize depression umwana yagiye atambwira ngo ngo narabibonaga umaze kuki utambwiye ngo mama ko wahindutse kusigaye umeze gutya ntizundi wabonaga ameze ne bivuge ngo hari n'ukwegereye ushobora kubibona ntagufashe kubera ko ari gutinya kukubwira cyangwa se banabukwesha azamvuga ngo arahazi yiyicishije inzoga uriya mwana abaye ikirara ibyo byose bikaza ariko kandi bigomba gucika nk'uko umwana wo yabibonaga ni benshi cyane babona abagenzi babo cyangwa se abantu bo muri famiye yabo bakabibona ko umuntu is going through something ari mu bihe bitoroshye ashobora kuba ajunjamye kubera impamvu yahindutse kubera impamvu rero ni byiza kwegera umuntu wenda nubwo utazi uhita umubwira ati ndabona ufite depression
ukagerageza kumuba hafi ukamuganiriza ese nta kibazo ufite ukagerageza kumuha hafi buri ukuganiriza umuntu uko ukumwiyegereza cyane niko nawe opening up akavuga na bya ndi yari hereranye yaratinye kuvuga akabishyira hanze rero mu kubishyira hanze biramufasha nawe kuko agenda abona n'abandi bagenzi be bameze nka we agenda abona bamufasha ushobora no kujya kwa muganga rega abantu sinzi impamvu batinya kujya kwa muganga kwivuza depression kwivuza depression ukaganira n'umuganga ukamubwira ukavuga ati nge mfite ikibazo iki n'iki muri sa santé mentale hari abantu ubwira ngo gindera bakavuga ngo ngize umusazi hari abantu ubwira ngo giye kwa muganga ushaka ku santé mentale tungize umusazi oya ntago ubura umusazi ibintu bisanzwe ni ibintu bisanzwe uragenda ukaganiriza umuganga akagufasha biroroshye bigashira aho kujya bizagende bigere kuri ya ntera utakibigaruye we bigeze ku affecta ego njewe heureusement nari mbizi ko icyo kibazo nkigira icyo gihe na mpita nihutira gushaka ubufasha ariko byaramfashije cyane kuganiriza umuganga umuganga ntagaba ari umuntu ubukuzi ntagari umuntu ngo uzajya kukuvuga cyangwa se uri buguseke nicyabereho abereho kugufasha uramuganiriza opening up ukavuga ati nyari gemba numva meze gutya ari giye biba bimeze gutya nawe akagufasha rero byaramfashije cyane niyo ntagiye ntago nari kumeze gutya wow that's good urakoze cyane Vanessa kwemera kuganira nkatwe muri X Media ari kwifuriza ibyiza gusa buriya hari mu minsi iri imbere tuzagaruka hangaha tuje gukenyera natwe yego I hope so yeah, inshallah urakoze cyane ni muri X Media tuze kongera guhura mu bindi biganiro bitandukanye twa TK yakoze cyane uwase Vanessa Raisa komeza umukurikire kuri social media ze Instagram Twitter ndabonye akunda cyane TikTok Twitter hose ni Ha Majesty narahinduye nakoze Ha Majesty Vanessa yari Ha Majesty wase ubu ni Ha Majesty Vanessa ni Ha Majesty Vanessa mukurikire kuri Instagram Facebook Twitter Instagram ndetse na TikTok hose ubashe kumenya gahunda ze z'umunsi kuwundi cha naho mukanya